twongeye kubasuhuza abakunzi ba Radio The Rock. Nk'uko musanzwe bimenyereye, tubagezaho inkuru zishyushye kandi zicukumbuye mutasanga ahandi. Kuri uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru ikomeje kuvugisha benshi mu Rwanda mu kubangamira abamotari bikozwe n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe kugenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro bita RURA, aho binubira imikorere idahwitse y'iki kigo nk'uko tubikesha Radio Ijwi ry'Amerika. Aba bamotari bakorera mu karere ka Rusizi bavuga ko icyo cyangombwa cyo gutwara abagenzi kuri moto bita autorisation mu ndimi z'amahanga bakishyuye binyuze mu makoperative yabo yakusanyaga amafaranga y'ubwishyu bw'abanyamuryango bose, hanyuma nayo akayashyira kuri konti ya RURA kugira ngo babone kugihabwa. Kugeza ubu mu makoperative agera kuri atandatu akora uwo mwuga, baravuga ko imwe gusa ariyo yabonye ibyo byangombwa, nayo akaba atari ku banyamuryango bose. Nyamara abanyamuryango mu makoperative hafi ya yose bavuga ko bishyuye amafaranga basabwaga. Twatangiye twishyura ama autorisation, ideni umuntu afite akaryishyura, amafaranga koperative ikayakusanya ikayajyana hehe? Kuri konti ya RURA iba muri Cogebanque. Perezida akazana borudera akayereka abanyamuryango, akajya no kuziverisa i Kigali. Noneho nyuma baza kutubwira ngo nta mumotari uzongera kujya yisabira autorisation atari muri sisteme y'ikoranabuhanga. Twe twemera kurijyamo, ariko nubwo icyo kibazo iyo sisteme ntinakoreka kandi turacyari victime y'uko sisteme itari yakira. Bari baduhaye mu kwa 12 kurashira, kwa mbere kwararangiye, baduha kwa kabiri kurashize. Icyo gihe cyose turacyandikirwa. Uko kutagira icyangombwa kibemerera gutwara abagenzi kuri moto kandi ariko kazi kabatunze, baravuga ko bikomeje kubagiraho ingaruka kuko kwa abapolisi bashinzwe umutekano mu muhanda babafashe babaca amande angana n'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda. Bamfashe inshuro nyinshi, bagiye banyandikira amakontroversi atandukanye ya autorisation cyane ahantu henshi, mutongo, Kamembe, Kurusizi, ku cyapa hose barahamagarikaga bakanyandikira autorisation. Kugeza ubu naparitse ntegereje ko abapolisi bava mu muhanda kugira ngo mbashe kongera gukora. Bamaze kumfata karenga gatatu, ariko akundi byagenda nabwo umuntu abakeneye ku muryango wabaho bagufashe, none n'ubundi ejo uragaruka kuko ariho ubucungiye imibereho y'ubuzima. Uretse na polisi, abakozi ba RURA ubwabo iyo bafasha aba bamotari nabo babaca andi manda ashingiye ku kutagira icyo cyangombwa kandi urwo rwego ari rwo rwakabaye rukibaha. Aha rero bakavuga ko ari akarengane bakorerwa. Twandikira amafaranga arenze ya yandi polisi twandikira, kuko baharabo bandikiye turi wa Samiri, turi wa Sandisi, ubona bikabije mbese. Ntabwo tuzi uburyo ikibazo cy'abamotari cyananiranye mu gihugu hose, igihe hari ibindi birenze iby'abamotari bikemuka, ariko icy'abamotari ugasanga bifungiranye mu kantu kitwa autorisation. Umunsi bagafunga ufite uburenganzira bwo gufungura, tukazibona tuzakora. Tugiye gusora mu kwa gatatu umusoro ku nyungu, leta ntiyawuhagaritse kuko tutari gukora. Asiranse ntizihagarara, ibindi byose dusabwa n'amakoperative ntibihagarara, ariko autorisation nyine yaradufungiranye. Tuzarya amadeni, turya amakredi. Ikigaragara cyo ni akarengane kaba twebwe twifitiye, nyine wajya ngo tuba mu iki gihugu, twebwe badufata nk'abantu tutari abo banyagihugu. Nose i Kigali barabikora. Abo bagasaba urwo rwego ngenzuramikorere kwihutisha gahunda y'ikoranabuhanga rwababwiye ko izabafasha kwisabira no kwishyurira ibyangombwa bitanyuze mu makoperative. Bo batubwira ko procedure y'amakoperative igiye guhagarara, hagatangira procedure y'umuntu ku giti cye, ariko nabyo batubwiye ko mu kwezi kwa mbere bitangira gukora, ntago biratangira. Icyifuzo cyacu ni uko iyo sisteme yo kwidekararira umuntu ku giti cye bayigeza hano vuba, tukabikora tukabona ibyangombwa. Twe turiteguye, amafaranga yose batwishyuza twayishyura. Aho kugira ngo bajye bagufata bakwandikira umubi 300 wakemera kongera kwishya, wenda ngo tukazakurikirana nyuma. Icyakora ubuyobozi bwa RURA bwo ntibwemeranya n'ibyo aba bamotari bavuga by'uko ubwo buryo bw'ikoranabuhanga mu gusaba ibyangombwa ku bamotari budakora. Ku murongo wa telefone bwana Anthony Kuramba, umuvugizi w'urwo rwego, yabwiye Ijwi ry'Amerika ko nta kibazo kiri muri ubwo buryo. Gahunda yaratangiye, umuntu ayisabira ko ari, ahubwo ubico twapangaga gukora mu minsi ya vuba ni ukuza kubasanga aho bari mu turere kugira ngo noneho tubazanire serivisi hafi, ndetse akarere ka Rusizi, Ngirango na Nyamasheke, buri mu turere dushaka gutangirana natwo mu minsi mike iri imbere kugira ngo tubasange aho bari, noneho tubakorere turi mu turere iwabo dusige tuzibahaye. Ibibazo by'abamotari bikomura urwego ngenzuramikorere rwa Leta y'u Rwanda kubera kudahabwa autorisation zibemerera gukora uwo mwuga gikomeza kumvikana hirya no hino mu ntara z'igihugu. By'umwihariko aha mu karere ka Rusizi, mu nama zibahuza n'ubuyobozi bwite bwa Leta, abamotari ntibahwema kukizamura ariko bikarangira nta gisubizo cyacyo babonye. Aha hari mu nama iheruka kubahuza n'ubuyobozi mu mpera z'ukwezi gushize kwa mbere. Turishyura ibisabwa byose, twishyura imisanzu isabwa nk'uko bayidusabye. Yajya kureba ibyangombwa, twajya kumuha autorisation bakamuvuguriraho. Umugabo ntanga kubera ko ruri kurenganya n'uyu perezida ko taramuka, yujuje ibisabwa byose agiye kureba autorisation bamugaburiramo kare. Ikibazo cyanjye cyane. Demistocre Mutijima, Ijwi ry'Amerika mu burengerazuba bw'u Rwanda.
uretse aba bamotari iki kigo cyakunzwe kunengwa n'abashoferi batwara za kwasiteri ku tumashini bazanye twa speed governor bashyira mu modoka tukagabanya umuvuduko w'imodoka aho bavuga ko byabahumbije ngo kuko imodoka yakoraga ingendo ebyiri Kigali Rusizi kuri ubu iri gukora urugendo rumwe kandi imisoro yo ikaba itaragabanutse aho babona ko byateje igihombo cyinshi hebe n'amamodoka Reka tubashimire mwese mwahisemo gukurikirana Radio de Rock tubizeza gukomeza kubakurikiranira inkuru ziba zivugwa hirya no hino ku isi icyo usabwa wowe ni gukora subscribe ukajya uzisangiza na bagenzi bawe njye kuri mikoro na Madina Mutesi